Abana b'interahamwe, interahamwe, abanyenda nini, abagamije gupfobya no kuyobya urubyiruko. Abahanzi bacu bari bakuru twese tuzi b'abasitari, The Ben na Bruce Melody, igikorwa bakoze kigamije kubwira urubyiruko ko kwibuka babifite mu nshingano, kumenya amateka ari inshingano zabo, babikoresha bashaka kuganira uko bagaragara. Dufite abantu bapfobya jenoside bakayihakana, Barahari. ntibabate mu mutego uteye ute. Abahanzi bacu bari bakuru twese tuzi b'abasitari, The Ben na Bruce Melody, n'abandi bantu wenda inshuti bari kumwe na wa mudamu uririmba na Chance na Ben, ngira ngo abo nibo nabashije kumenya, na Kate Bashabe, harimo abandi bantu nyine bagiye baza batandukanye na ba Muyoboke n'abandi. Abantu bapfobya bakanahakana jenoside yakorewe Abatutsi, kamvuga ngo abana b'interahamwe, interahamwe, abanyenda nini, abagamije gupfobya no kuyobya urubyiruko, bifashishije izi videwo mu gutuma ubutumwa aba basore n'inkumi cyangwa abagabo n'abagore, igikorwa bakoze kigamije kubwira urubyiruko ko kwibuka babifite mu nshingano, kumenya amateka ari inshingano zabo, babikoresha bashaka kuganira uko bagaragara. Interahamwe zabitaye hanze ngo urubyiruko mwese mubihugireho. Ubutumwa aba bantu batanze, amateka bamenye, impamvu yabajyanye no kuvayo, ntimuyitekereze, mutangire muganire kuri ibi. Ntuza Bruce Melody, niba hari videwo yarebye ikiniga kikamufata, akaba agahisha amaso, agasa nk'ushyiramo filime, murimo muraganira kuri filime, ntimurimo kureba icyababaje Bruce. Bruce, yego. The Ben wazenzwe n'amarira kuko wenda agira munsi yo hafi, ntabwo murimo biraza. kuganira icyamubabaje kugera ubwo yongera akarira. Murimo muraganira ku kurira gusa. Biri aho. Ntimugwe mu mutego w'interahamwe n'abana bazo, n'abandi bantu b'ibisahiranda bayobotse iyo nzira y'irimbukiro, ngo muze kuganira kuri ubwo bufuti bwabo. Nimurebe ubutumwa batanze, nimurebe icyo bamenye, nimurebe impamvu. Kandi mu by'ukuri nurebe uko imyaka igenda ihita, abajene, abasore n'inkumi, abagabo bari muri iyi industry y'imiziki, comedy, filime n'ibindi bakora bifitanye isano n'ibyo twakwita byo kwidagadura, muri iki cyumweru wabonye ko batanze ubutumwa bwinshi Rwose bugaragara. barabutanze. Byiciro Nimurebe uko aba bagabo yarebaga iyi foto, umuntu ntiyigeze azana Bruce iyi foto bari kumwe, yazanye Bruce wenyine. Atangira kuganira uko areba, ariko ntabwo azi icyamujahaje. Uyu mwana arangana n'uwe, arimo aribaza ati: "Byagenze bite ku buryo uyu mwana ushobora kuba atarazi no kuvuga uko yitwa umuntu amwica?" Icyo rero nicyo urubyiruko, ngewe n'abandi benshi ntekereza ko dushima uruhare rw'aba basitari, aba bahanzi, abakinnyi ba filime nabonyeyo na Kibonge, n'abandi bakina comedy, abaganiriye, babandi bose bagiye batanga ubutumwa mu bihe bitandukanye. Mwagize neza. Ntimuze kugwa mu mutego w'interahamwe zirimo gushaka ko aho kugira ngo muganire ku bizima byavuye aha cyangwa bigaragara, tunashima ko baba batanze inzira. Barimo baraganira ngo kuki bafashe umutaka niba imvura yagwaga se? Bati baje bambaye nk'abasitari. None se wagira ngo aza atwaye isuka agiye guhinga? Ni ukuvuga ngo waba umusitari, waba umunyapolitiki, waba umunyamakuru, ni inshingano zo kumenya amateka y'igihugu cyacu, ukayasura, ukayageraho. Ntimuze kugwa mu mutego w'izi nterahamwe. Abajeni mubyiteho. Hari n'ababiguyemo déjà, akabyandika nawe azi ngo aratanga comment, kumbe uwabizanye we azi icyo ashaka gukora. Hari icyo akeneye. Ngo abanyamakuru bahuruye, bagize bate, barashaka ngo ubwo butumwa bwatambukiye aha ntibugaragare, bakagiye nk'abinjira cece, ntihazagire umenya ko nabo bajya bajyayo. Nibyo nyine ziriya nterahamwe n'abandi baba bifuza. Nicyo bifuza. Ntimugwe muri uwo mutego. None se baravuga ngo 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 mujye bagiye kuvuga ngo bagiye nk'abasitari bagiye ku rwibutso, ubundi bagira ngo bagende nk'iki? Nyine uwo wabiteguye Nk'umushumba. Oya, uwo wabiteguye we azi icyo agamije. Azi impamvu. Njye nabwiraga abajene kuko Impamvu. njyewe bose nabitegereje, ndeba abagiyeyo, ndeba izo nterahamwe n'abana bazo zaje ku mbuga zitandukanye, bakayita amazina atagira epfo na ruguru, abandi bakemera kuza byeruye bagatangira kuganira. Hari abavuze ngo mwabonye ko The Ben yakuyemo igitambaro, ni uburenganzira bwe kugishyiramo, n'iyo akirekeramo nta shyano ryari ryaguye. Ngo uyu yambaye fumé, uyu mwana w'umukobwa ngo yahekenye agashikarete, nabyo bakabiburana. Ibyo byose ni ibishuko barimo kubarundaho ngo mwe muze kuganira ku tuntu duto. Bruce Melody asutse dread, bagira ngo yiyogosheshe se mbere yo kujyayo? Ibyo byose ntimuze kugwa mu mutego, izi nterahamwe ntizizabarangaze. Iki gihugu tuzakibamo babishaka batabishaka, kugeza ubwo bazarambirwa kubunga bagataha. Udashaka gutaha azagwe ku gasi, ariko ntibazatugushe mu mutego. N'igikomeye. N'abanyamakuru ntimuze kurangara ngo mugwe muri uyu mutego, muzi ngo abantu ngo mubone ngo Scovia yatanze comment na runaka, ariko wajya kure ugasanga ntabwo yatekereje icyabaye, ntabwo arimo gutekereza umuntu. Reka mbabwire, mu itangazamakuru, ngira ngo murabizi, hari ukuntu cyane cyane abanyapolitiki muri ibi bihugu, hari ukuntu igihugu kiba kiri bukore ikintu kidasanzwe, kigahita kizana indi nkuru ishyushye. Kanange no, wenda Trump ari burase nko muri Irani kandi yitwa ko yatanze agahenge, agahagurutsa ibisasu bitagira uko bingana, ariko akaza kugaragara ari muri piscine yoga, hari umuziki avamo akabyina, twese tukirwa duhererekanya ifoto yo koga. Kurangaza. Perezida yambaye kamucikopa, ari muri piscine, anabyina imbyino y'umuhanzi utazwi, bavuga ngo kumba aramuzi. Noneho rubanda twese n'abakoresha imbuga nkoranyambaga n'ibinyamakuru tukibanda kuri kiriya, ariko yarekuye igisasu muri ahantu. Cyagezeyo. Noneho mukazaza kuvuga ku gisasu haje indi nkuru. Aba bateguye ikirero nicyo bateguye ngo babarangaze. Nureba aba bana b'abakobwa n'abasore n'abagabo, iyi mitaka niyo ku rwibutso. Baje batayizanye, bahageze basanga imvura iragwa, babaha imitaka ngo bazanye ba bouncer. None se ba bouncer bo bakwiye kujya bajyana kuri stade? Ba manager ngo bo bajyaga kugira bate? Bakwiye kujya bajyana mu bitaramo byishyuza, bagera mu gihe cyo kwibuka bagatandukana. Bakabasiga. Ntimugwe mu mutego w'interahamwe. Ngira ngo nicyo kintu nasoreza, Gukopiya tukajya mu zindi. ubutumwa nabyo biba icyitonderwa. Icya kabiri, gufata ubutumwa bw'undi muntu ubutumwa ukavuga ugahita ngo murebe nk'uko nawe uyu muntu yavuze, ubupostinga. nawe uba wabutangaje. Njya ibyo bintu Siyeri ndetse na RIB n'abandi babisubiyemo. Urabona nk'ubu hano bamusobanuriraga, hari ibyo barimo kuvuga. Aho kugira ngo twumve ubu butumwa, interahamwe n'abana bazo bahisemo kuba nka base, barimo barasharinga iki ifoto gusa n'andi magambo atesha agaciro abantu. Ntimugwe mu mutego, bavandimwe. Yego, ndumva Ubutumwa rero bwumvikanye rwose. Wenda ikindi twasoreza mu bigendanye no kwibuka ni uko uyu munsi hibutswe Abatutsi bajugunywe mu mugezi w'Umuvumba. Nyagatare. Mu burasirazuba. Ubwo ni umugezi w'Umuvumba, ubwo ni amateka. Hajya habaho n'umunsi ariko wo kwibuka abajugunywe mu nzuzi batigeze baboneka. Na Goro muri Uganda. Na Uganda ejo bundi babayo. Bari bibutse. Abantu batanabura gushimira uriya mugande w'imfura cyangwa umunyankore, ariko nyine afite ubwenegihugu bw'Ubugande, watanze ahantu ho kubaka urwibutso, kuko ni bamwe mu bagize uruhare, kuko imibiri yazaga ibasanga mu mazi izanywe n'amazi bakayirohora. Ibyo ni ibyago byacu, ni amateka yacu. Bamwe mu baje kumenya ababo bakajyayo, bajyayo kubibuka, hari n'abaguye muri uyu mugezi ntibagerayo, ntibanakurwa ngo tumenye aho bahereye. Isi n'ubutaka nyine byarabamise. Ya. Ubwo nabo turabibuka. Nabonye no ku Muhima hano hepfo hari umuyobozi wa Ibuka wungirije wa Ibuka muri Muhima, muri Muhima, muri Nyarugenge. Ni Muhima, ni Muhima. Muhima hariya basaba ko hari umuntu wishwe, binginga ko hagira ibikorwa byose kugira ngo umubiri we ubashe Uboneke, kuboneka, ushyingurwe mu ushyingurwe mu cyubahiro ukwiye. Bagaragaza ko ari umubiri ukomeje kubura, kandi uko imyaka igenda bakabibona nk'inzitizi, nk'imbogamizi Inzitizi. ikomeye ku babuze uwabo, bakeneye ko yashyingurwa mu cyubahiro akwiye, ku buryo basabye umuganda, basabye ko byibuze haba n'umuganda wo gushakisha uwo mubiri. Ni ya ntimba abantu batarabona ababo bahorana. Utarashyingura Byibuze iyo uwawe. ushyinguye uwawe, nubwo utaruhuka ku kigero iki n'iki, ariko hari intambwe uteye mu kumva uruhutsemo ko waherekeje uwawe.